Bakristo bavandimwe, inshuti za Radio Maria Rwanda, Yesu Kristo akuzwe. Hano muri studio muri kumwe n'abaseminari batatu bo muri seminari nkuru ya Nyakibanda. Tukaba tugiye kubagezaho ikiganiro gifite iyi nsanganyamatsiko: liturujiya n'umwitozo w'ubuyoboke. Nkuko mubyumvise rero, tugiye kuganira kuri liturujiya ndetse n'imyitozo y'ubuyoboke. Ngewe nitwa Graciane Kwihangana, ndi umufratiri wa Diyosezi ya Ruhengeri, nkaba niga mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Ngewe nitwa Niyonshuti Jules Cesari, ndi umuseminari wa Diyosezi ya Cyangugu, nkaba niga mu mwaka wa gatatu wa teolojiya. Nitwa Jean D'Amour Benimana, nkaba ndi umudiyakoni wa Diyosezi Gatolika ya Ruhengeri, nkaba niga mu mwaka wa kane wa teolojiya. Tudatinze rero, ndagira ngo nsabe Fratri Jules Cesari abasogongeze kuri iki kiganiro tugiye kubagezaho, hanyuma tubone ukinjiramo ku buryo bwimbitse kandi bwagutse. Murakoze. Mu buzima bwa gikirisitu, isengesho rihuza Imana na muntu. Hari uburyo bwinshi twifashisha buduhuza n'Imana umubyeyi wacu. Hari ingeri nyinshi z'amasengesho, ariko byose bigamije kutwegeranya n'Imana no kugirana nayo umubano nta makemwa. Hari abakumva tuvuga Imana bakaduseka, bati mbega kwisuzugura, kwitesha agaciro. Ibyo ntibigezweho, dore muntu yabaye icyitegererezo n'urugero fatizo kuko ashoboye byose, byose mutangiriraho kubera we kandi bikamurangiriraho. Ese ibyo byaduca intege? Oya, ntibikabe. Kardinali Robert Sara yaragize ati, dore mu minsi mike, mu kanya gato nk'ako guhumza, akataboneshwa amaso, ndavuga coronavirus ya 19, karadufungiranye. Ibyo twari twiyubakiye tubisohokamo, ibindi tubiririramo, maze kanyanyagiza umwotsi wo kwihenda no kwishuka kwa muntu w'iki gihe. Ibi ninde wavuga ko bitaturetse ko muntu yambaye ubusa, ko muntu akennye, ko muntu akeneye Imana? Mu bintu bihenze dufite kandi dukoresha bikabyara imbuto, kabari n'ubwo intambara yatera nko muri Ukraine, twaba muri guma mu rugo, inzara ivuze ubuhuha, cyangwa imirimo yarahagaze, hakora bake cyane cyangwa nta nabo, n'isengesho dusigaranye. Ni muri uru rugero rero tugira ngo muri aka kanya tuganire ku isengesho, cyane cyane twibanda kuri liturujiya no ku myitozo y'ubuyoboke, hanyuma tumenye itandukanyirizo riri hagati yabyo kugira ngo turusheho gucengera ubukungu bwihishe muri buri kimwe, maze bidufashe guhura n'Imana no kwakira neza ingabire zinyuranye ibitugeneramo. Jules Cesari, arakoze kutwinjiza muri iki kiganiro no kutugezaho muri make imirongo migari ikigize. Ndagira ngo muri uyu mwanya rero dutega amatwi Diyakoni Jean D'Amour Benimana adusobanurire icyo ari cyo igikorwa cya liturujiya. Murakoze cyane. Igikorwa cya liturujiya ni igikorwa cya Yezu umusaseridoti hamwe n'umubiri we ari wo Kiliziya. Ni igikorwa gitagatifu gisumbye ibindi byose agaciro, nkuko tubisanga mu nyandiko ya Vatikani ya kabiri ivuga kuri liturujiya Sacrosanctum Concilium muri nimero yayo ya 7. Igikorwa gitagatifu muri cyo kandi hifashishwa ikimenyetso gitagatifu, hakorwa kandi hagakomezwa muri Kiliziya ndetse mu ruhare rwa Kiliziya umurimo wa gisaseridoti wa Yesu Kristo, ariwo ugutagatifuza abantu no guha Imana ikuzo. Papa Pio wa 12 mu nyandiko ye ya gishumba Mediator Dei et Hominum, Yesu Kristo umuhuza w'Imana n'abantu, muri nimero ya 22 aragira ati, liturujiya nta kindi iricyo usibye gukomeza umurimo wa gisaseridoti wa Yesu Kristo, maze Kiliziya igafasha abana bayo kandi ikabayobora ku butungane, kugira ngo umunsi umwe bazabengerane ubwiza bw'ubutungane
bazasanga Imana umubyeyi uri mu ijuru. Inama nkuru ya Kiliziya yabereye Vatikano bwa kabiri mu nyandiko yayo kuri liturgia Sacrosanctum Concilium muri nimero yayo ya 10 yemeza ko liturgia by'umwihariko Ukaristiya ari isoko y'inema ndetse n'agasongero igikorwa cyose cya Kiliziya kiganaho n'isoko ivomaho ubuzima bw'icyo gikorwa. Mbere yuko abakristo bahimbaza liturgia bahamagarirwa kugira ukwemera ndetse no guhinduka. Paulo mutagatifu ati bakwiyambaza bate uwo bataremera, nkuko tubisanga mu ibaruwa Paulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma mutwe wa 10 murongo wa 14 kugera ku wa 15. Hanyuma bagategura roho yabo kwakira ingabire, kwakira ingabire bayironkeramo no korohereza roho w'Imana ngo bahunde inema kandi bagahuza ibyo bavuga n'ibibarimo. Jules César, tumaze gusobanukirwa icyari cyo igikorwa cya liturgia, ariko se umwihariko wa liturgia ni uwuhe? Ingingo ya mbere igaragaza umwihariko wa liturgia yerekana ukuntu muri liturgia Kristo ubwe aba hibereye ari muri Kiliziya ye kugira ngo ikore icyo umurimo wo gukiza abantu. Imana iyo ishaka abantu bose bakira kandi bakamenya ukuri, nkuko tubisanga mu ibaruwa ya mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Timoteyo mutwe wa 2 umurongo wa 4, imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi. Iyo tubisanga mu ibaruwa yandikiye Abaheburayi mutwe wa 1 umurongo wa 1, igihe kigeze yohereje umwana we Jambo wigize umuntu wasizwe kugira ngo yamamaze inkuru nziza ku bakene, akize imitima yashegeshwe nk'umuganga w'umubiri na roho, umuhuza w'Imana n'abantu, kuko no umuntu ubwe mu bumwe bw'indatana bwa kamere Imana na kamere muntu bya Jambo bwabaye igikoresho cy'umukiro wacu. Niyo mpamvu Kristo yabaye incungu yuzuye kwiyunga kwacu n'Imana, bityo aduha uburyo nyabwo bwo kuyoboka Imana se. Ni muri uru rwego twumva ukuntu liturgia ari igikorwa cyo gucungwa kw'abantu no guhesha Imana ikuzo Yesu Kristo yujuje abigirishije ibanga rya Pasika, ububabare izuka ava mu bapfuye n'izamuka ryuje ikuzo ajya mu ijuru, ibanga dukesha umukiro wacu. Ni muri uru rwa Yesu Kristo wapfire ku musaraba havutse isakramentu ry'agatangaza rya Kiliziya yose, nk'uko tubisanga inyandiko ya Vatikani ya kabiri ivuga kuri liturgia Sacrosanctum Concilium n'inimero yayo ya 5. Hano turumva ukuntu liturgia ari igikorwa cya Yesu Kristo ubwe ni ukora rwose, kuko aba ahari bihoraho kandi no muri ako kanya by'ukuri mu ikoraniro no mu bimenyetso bifatika kandi bigaragara. Kiliziya kandi yo ihimbaza liturgia ikomeza icyo umugambi ukiza abantu, nkuko Yesu Kristo yatumwe na se, nawe yatumye intumwa gutangaza ku kiremwa cyose inkuru nziza y'umukiro, ariko by'umwihariko kwamamaza k'umwana w'Imana kubw'urupfu n'izuka bye. Yadukuye ku ngoyi ya se kibi n'urupfu kandi atugeza mu ngoma ya se. Izo ntumwa kandi yazohereje kugira ngo zikomeze umurimo wo gukiza abantu zibigirishije igitambo n'amasakramentu ubuzima bwose bwa liturgia busingiyeho. Ibyo tubisanga mu nyandiko ya Vatikani ya kabiri ivuga kuri liturgia Sacrosanctum Concilium nimero yayo ya 6. Ni mu Kiliziya kandi hifashishijwe Kiliziya liturgia ihimbazwa. Muri liturgia Kiliziya ihimbaza ibanga rya Pasika isoma mu byanditswe bitagatifu byerekeyeho, nkuko tubisanga mu Ivanjili ya Yesu Kristo yanditswe na Luka mutwe wa 24 murongo wa 17, igahimbaza Ukaristiya. Muri yo twumva neza kandi twibuka ndetse tukabaho by'ukuri muri nonaho umutsindo wa Kristo ku rupfu, kandi tugashimira Imana kubw'ubuntu bwayo butagereranywa muri Yesu Kristo, ndetse tukaboneraho gusingiza ikuzo ryayo ku bwa Roho Mutagatifu.
Ingingo ya kabiri igaragaza umwihariko wa liturujiya, yerekana ukuntu liturujiya izingiye ku ibanga rya Pasika ya Kristo, kuko irishyira mu bikorwa ku buryo buhoraho, maze Imana igahabwa ikuzo riyikwiye, maze n'abagihimbaza, ndavuga abahimbaza igitambo cy'Ukaristiya hano, bagatagatifuzwa. Niyo mpamvu ifatwa nko gushyira mu bikorwa murimo wa gisaseti wa Yesu Kristu, kandi muri uko gutunganywa ugutagatifuzwa kwa muntu kugasobanurwa n'ibimenyetso bifatika, ndetse kugaragazwa mu buryo bwihariye muri buri kimenyetso muri byo, kandi ubuke bwa bose ko bangana bukagaragazwa n'umubiri mayobera wa Yesu, mbese umutwe n'ingingo. Nkomerejeho ku ngingo zigaragaza umwihariko wa liturujiya. Ngingo ya gatatu ni uko muri liturujiya Imana ivugisha umuryango wayo, Kristo ubwe akamamaza inkuru nziza, naho uwo muryango ugasubiza ukoresheje indirimbo n'isengesho. Amasengesho avuzwa n'umupadiri uhagarariye uwo muryango ayavuga mu izina ryawo wose. Ingingo ya kane, liturujiya ni igikorwa cy'ubutatu butagatifu. Liturujiya iva kandi kagana ku Mana Data kubwa Yesu Kristu muri Roho Mutagatifu. Twavuga ko liturujiya rero iri mu rwego rw'ibyahishuwe, si igikorwa cyashinzwe na muntu. No gukomeza no gushyira mu bigaragara igitambo cyuzuye Yesu Kristu mu bumuntu bwe yatuye Imana se. Ingingo ya gatanu, Padiri Athanase Komerusenge, kuri ubu ni umunyamabanga wa Diyosezi ya Cyangugu, mu nyandiko ye nto dusanga mu kanyamakuru ka Seminari Nkuru ya Nyakibanda kitwa Urunana, nimero 149, mu mwaka wa 2018, ku rupapuro rwa 96, atubwira ko muri liturujiya Kristo atubwira kandi akatwiha muri Ukaristiya no mu yandi masakramenti. Atwigisha gusanga Imana umubyeyi muri Roho Mutagatifu, maze atyo akadutura Imana kuko yitanze kugira ngo abe umusaseridoti wacu. Murakoze kutubwira umwihariko wa liturujiya muri izo ngingo eshanu mumaze kudusobanurira. Ndagira ngo nsabe Jules César yongere yegere mikro za Radio Maria Rwanda, maze adusobanurire akamaro ka liturujiya. Jules César, ese liturujiya itumarira iki? Liturujiya itumara ibintu byinshi, ariko ndagira ngo ngaruke ku ngingo eshatu gusa. Ya mbere, mu guhimbaza amabanga y'icungurwa, liturujiya ikingura abayoboke ubukungu bw'imigenzo myiza nyobokamana n'ingabire za Nyagasani, kuko ayo mabanga ahimbazwa ubu ndetse nonaha uko ibihe bisimburana iteka, maze abayoboke bayahimbaza uko bikwiye bakuzura inema z'umuciro. Ibyo tubisanga mu myandiko ya Vatikani ya kabiri ivuga kuri liturujiya Sacrosanctum Concilium, nimero yayo 102. Ingingo ya kabiri iragira iti muri liturujiya yaha ku isi tugira uruhare mu musogongera kuri liturujiya yo mu ijuru mu rwa Yeruzalemu nshya tugana, aho Kristo aganje uburyo bw'Imana Data. Iyo tubisanga mu nyandiko ya Vatikani ya kabiri iva kuri liturujiya Sacrosanctum Concilium, nimero yayo ya 8. Ingingo ya gatatu, muri liturujiya tuhakura imbaraga zituma dutegerezanya icyizere umukiza wacu Yesu Kristu, kandi tumwigana kugeza igihe azigaragariza we buzima bwacu, maze tugasangira ikuzo na we. Ibyo tubisanga mu nyandiko ya Vatikani ya kabiri ivuga kuri liturujiya Sacrosanctum Concilium, nimero ya 8. Tukanabisanga nimero ya Mutagatifu Pawulo umwandikiye Abanyafilipi mu 3:20, n'ibaruwa ya mbere Mutagatifu umwandikiye Abanyakorinto mu 3:14. Diakoni Jean D'Amour, wadusobanuriye icyari cyo igikorwa cya liturujiya, udusobanurira neza icyo liturujiya ari cyo.
ufatanyije na Fratri Jules Cesari mwadusobanuriye umwihariko w'igikorwa cya liturujiya muri za ngingo eshanu ntekereza yuko abaduteze amatwi batari bibagirwa kandi twifuza yuko batazibagirwa. Mu kanya gashize Jules Cesari amaze kudusobanurira icyo liturujiya itumarira mu yandi magambo akamaro ka liturujiya. Ariko se diako ni izihe ngero z'ibikorwa bya liturujiya? Ibikorwa bya liturujiya ni byinshi, ndavugamo bike mugenzi wanjye dufatanyije mu kubaganiriza anyunganire. Icya mbere navuga, igikorwa cya liturujiya cya mbere ni igitambo cy'Ukaristiya. Mu by'ukuri nicyo gikorwa cya liturujiya ku buryo buhebuje, kuko ituma igitambo cya Kristo ku musaraba gikomeza. Mu isangira rya nyuma igihe yari agiye gutangwa, Yesu yaremye Ukaristiya mubiri n'amaraso bye kugira ngo igitambo cy'umusaraba gikomeza guturwa uko ibisekuru bisimburana kugeza igihe azagarukira, kandi kugira ngo ashinge Kiliziya ye, urwibutso rw'urupfu rwe n'izuka rye, n'isakaramentu ry'urukundo, ikimenyetso cy'ubumwe, impamvu y'ubusabane, ifunguro rya Pasika, kuko muri ryo twakira Kristu maze roho yacu ikuzura ingabire kandi tugahabwa icyizere cy'ikuzo ry'iteka, kuko tubisanga muri ya nyandiko twavuze haruguru, Sacrosanctum Concilium, muri nimero yayo ya 47. Ikindi gikorwa ni uguhimbaza amasakaramentu matagatifu. Intego y'amasakaramentu ni ugutagatifuza abantu, gukomeza umubiri wa Kristu no guha Imana ikuzo. Ni Yesu ubwe wayishingiye ngo akomeze muri Kiliziya, kandi yifashishije Kiliziya umugambi wo gukiza abantu. Ni we ubwe kandi uyatanga, nubwo asaba ukwemera igihe tuyahimbaza, ariko niyo tuyahimbaza agaburira ukwemera kwacu, akagukomeza ndetse akaguhamya. Niyo mpamvu tuyita amasakaramentu y'ukwemera. Tuyahererwamo ingabire, kandi mu kuyahimbaza akingurira umutima wacu kwakira by'ingirakamaro ingabire zinyuranye, guha Imana icyubahiro gikwiye no gukora ibikorwa by'urukundo nk'uko tubisanga mu nyandiko ya Sacrosanctum Concilium nimero yayo 59 igika cya kabiri. Ikindi gikorwa navuga ni umuhimbazo w'ijambo ry'Imana. Yesu jambo w'Imana ubarirwa hagati mw'ikoraniro ryahujwe nawe, ni ubwe utubwira kandi akatwibwira mu ijambo rye, maze mu isangira tukamuhabwa uko ari wese mu bumana bwe ndetse no mu bumuntu bwe. Ikindi navuga ni amasengesho aherekeza umunsi. Aha turavuga ya masengesho ya Zaburi y'abasaseridoti n'abihaye Imana dusanga mu gitabo cyitwa Breviary, n'amasengesho ya Kiliziya ari mu gitabo cy'Umukristo, ya yandi tuvuga mu gitondo ndetse na nimugoroba. Mugenzi wanjye yakumirizaho akanyunganira yerekana izindi ngero z'ibikorwa bya liturujiya. Ndahera kugushengerera Yesu Kristo mu isakaramentu takatifu ry'Ukaristiya. Ikindi gikorwa cya liturujiya ni indangamugisha cyangwa ibinyamugisha twita muri Gifaransa le sacramento. Ni ibikorwa cyangwa ibintu, ibikoresho bitagatifu bishyirwaho na Kiliziya bigamije gutegurira abantu guhabwa amasakaramentu no gutagatifuza ibihe binyuranye by'ubuzima. Ntibigize amasakaramentu kandi si n'amasakaramentu, biciyemo ibice bibiri: ibintu cyangwa ibikoresho bihawe umugisha n'ibikorwa. Mu gice cya mbere cy'ibintu cyangwa ibikoresho bihawe umugisha twavuga amazi yahawe umugisha, amatabaza ahawe umugisha, amashami ahawe umugisha, ivu rihawe umugisha mu ntangiriro y'igisibo kwa gatatu w'ivu. Ku gice cy'ibikorwa twavuga imigisha,
yegurira amana ry'ibintu cyangwa ry'abantu no kwirukana amashitani. Kubyaye n'imigisha turavuga umugisha w'amazi, umugisha w'abana, umugisha w'arwayi, umugisha w'imirima, ibikoresho bya liturujiya ndetse n'ibindi. Kubyanye n'iyegurira amana ry'ibintu cyangwa ry'abantu, aha twavuga amasezerano y'abihaye Imana, umuryango cyangwa uriya, umugisha w'umupadiri. Mu ngero z'ibikorwa bya liturujiya, Fratri Cesar atubwiye ko harimo gushengerera Yesu Kristu mu isakramentu ritagatifu ry'Ukaristiya. Birashoboka ko hari umukristu uduteze amatwi waba wibajije impamvu Cesar atadusobanuriye icyo ari cyo gushengerera, ese bikorwa bite, ese ni izihe nzitizi umuntu ahura nazo mu gushengerera, ni gute umuntu yazirenga. Ndagira ngo mbabwire ko kwari ugutanga ingero z'ibikorwa bya liturujiya, ntabwo kwari ukubisobanura. Ariko kubera yuko tuzi yuko gushengerera mubikunda muri benshi, tubasezeranyije yuko ubutaha tuzabagezaho ikiganiro cyihariye kivuga ku isengesho ryo gushengerera, tugerageza gusubiza ibibazo byinshi bitandukanye abakristo mwibaza ndetse natwe twibaza. Tudatinze rero, ndagira ngo twongere tugaruke mu kiganiro cyacu kivuga kuri liturujiya ndetse n'imyitozo y'ubuyoboke. Ese Jules Cesar, birashoboka ko twavuga liturujiya ntituvuge igitambo cy'Ukaristiya? Ntabwo bishoboka, kuko kuvuga liturujiya cyangwa ikigwa cya liturujiya wihungije Ukaristiya, igitambo cy'Ukaristiya, kwaba ari ukwigerezaho cyangwa kuvuga ibintu bicagase. Kuko igitambo cy'Ukaristiya ni igikorwa cya liturujiya kibirenze byose, kuko Yesu Kristo yarivugiye ubwe ati muje mubikora munyibuka. Yesu aba hari mu gitambo cya misa ari no mu gitura. Ni ubwe ugitura uyu munsi ndetse ahangaha yifashishije umusaseredoti, kandi akaba ari nawe witanzwe ku musaraba ndetse abari no mu bimenyetso by'umugati na divayi. Jules Cesar, wakoze cyane, ubidusobanuriye neza. Ndatekereza abakristu bari bafite inyota yo kumenya icyari cyo liturujiya, umwihariko wayo, akamaro kayo, ingero z'ibikorwa bya liturujiya ese ni izihe. Ndatekereza iyo nyota yashize, ayo matsiko yashize, kuko mumaze koko kwitumara. Muri uyu mwanya ndagira ngo nsabe ku buhanga bw'ibyuma babe badushyiriyemo akaririmbo, dufata akaruhuko kagufi, hanyuma tugaruke noneho tuganira ku mwitozo w'ubuyoboke. Ku karirimbo keza tumaze kumva ku buhanga bw'ibyuma bamaze kudushyiriramo, turagarutse ngo twongere tuganire. Tugiye noneho kuvuga ku buryo burambuye umwitozo w'ubuyoboke uwo ari wo. Diakoni Jean d'Amour, ese umwitozo w'ubuyoboke ni iki? Urakoze cyane. Imyitozo y'ubuyoboke ni amahuriro yose, amasengesho ya rusange, ariko bitujuje ibisabwa byo kugira ngo habeho liturujiya. Haturavuga cyane ko liturujiya ishyira mu bikorwa by'ukuri muri nonaha kuri ubu
ibanga rya Pasika twibuka kandi duhimbaza. Liturgia iri mu rwego rw'ibyahishuwe revelation. Mbese liturgia iva ku mana data ku bwa Yesu Kristu muri Roho Mutagatifu. Ikomeza umurimo wa gisaserdoti wa Yesu Kristu. Ni Kristu ubwe wizira maze agakora. Ibyo rwose. Ubundi nk'uko Mutagatifu Thomas Aquino abivuga, umwitozo w'ubuyoboke ni igikorwa cy'ibanze cy'umugenzo nyobokamana. Igikorwa gishyira abantu kuri gahunda, kikabayobora ku mana kandi kigatuma bahimbaza babishyizeho umutima n'ubwenge ibindi bikorwa by'iyobokamana. Uyu mwitozo ni wo nyawo kandi usaba kuzirikana byimbitse by'agatangaza by'uhoraho kugira ngo wigaburire, ukure, waguke kandi ugeze ku butungane. Nubwo imyitozo itari ku rugero rw'ibikorwa bya liturgia, ifite agaciro ntasimburwa mu buzima bw'umukristu nk'uko tuza kubibona uko ikiganiro kiragenda kicengera mu mitima y'abantu. Jules César, Diakoni Jean D'Amour amaze kudusobanurira icyari cyo umwitozo w'ubuyoboke. Ndagira ngo ngusabe ko watubwira zimwe mu ngero. Ni mu ngero z'imyitozo y'ubuyoboke. Mu yandi magambo, ese imyitozo y'ubuyoboke ni iyihe? Yego. Aha turavuga kuzirikana ijambo ry'Imana, inzira y'umusaraba, indamutso ya malayika, mwamikazi wo mu ijuru wishime, kuvugisha kure, kwiyegurira umubyeyi Bikira Mariya, noveni, isengesho ry'iminsi runaka, isaha ntagatifu, kuvuga amasezerano mu muryango wa Kiliziya Gatolika cyangwa uriya, kubaha ibyasigaye bitagatifu by'abatagatifu, gusura ahantu hatagatifu, ingendo nyobokamana, imitambagiro ibera nyuma y'igikorwa cya liturgia, kwambara imidari na sakapurari, kubyina mu Kiliziya, w'icyubahiro Ukaristiya, imyiteguro yo kwigorora n'Imana hatabaye guhimbaza sakramenti ry'imbabazi, indirimbo y'ibisingizo binyuranye. Diakoni Jean D'Amour, ukurikije izo ngero zose Fratri Jules César amaze kutubwira z'imyitozo y'ubuyoboke, ni iki watubwira iyo myitozo yose ihuriyeho? Mu yandi magambo nashaka kukubaza nti, ese ni iki kiranga umwitozo w'ubuyoboke? Ibiranga umwitozo w'ubuyoboke ni byinshi cyane, ariko kanivugire bine gusa. Imyitozo y'ubuyoboke irangwa n'ubwigenge mu buryo iteguye, ndetse nuko ikorwa kuko ibitateguwe ku buryo ntayega n'icyicaro gikuru cya Kiliziya cyangwa se ngihabwe uburenganzira nacyo. Gusa uko ikoze nuko ikorwa bigenwa n'umwepiskopi wa diyoseze waho ikorerwa, kandi bikaba bidatandukira ngo bihushanye n'imico yaho hantu. Icya kabiri kiranga umwitozo w'ubuyoboke ni uko umwitozo w'ubuyoboke ugomba kuba uri mu murongo w'inyigisho nyayo ya Kiliziya, uhuje n'amategeko n'amabwiriza bya Kiliziya, cyo twakwita sene doctrine cyangwa se twabyita kutabusanya na Kiliziya. Orthodoxy muri make, nibyo rwose. Umwitozo w'ubuyoboke urangwa kandi no kutavuguruza liturgia cyangwa ngo ishyire ku ruhande ngo yererezwe ku bwayo, maze abakristo batera umugongo liturgia. Oya, ibyo ntibikabe ndetse biranagatsindwa. Umwitozo w'ubuyoboke urangwa no kuba ufungukiye liturgia kuko ari yuha ireme ryawo n'umurongo ngenderwaho. Uvoma muri liturgia kandi ukaganisha abawukora kuri yo, maze ugatuma liturgia isagamba. Ikindi kandi umwitozo w'ubuyoboke uba integuza ya liturgia mu buryo bwawo bwo gutegura abayoboke kuyinjiramo babyiteguye kandi neza. Fratri Jules César, umwitozo w'ubuyoboke umaze iki? Ese imbuto zawo ni izihe? Imbuto z'umwitozo w'ubuyoboke ni nyinshi,
ariko ngiye kwivugira imbuto eshatu gusa. Imbuto ya mbere ni nta makemwa umwitozo w'ubuyoboke ufite iyi ntimatima, byose bigane ku Mana. Ubundi naho umwitozo w'ubuyoboke uzingiye, byose bigane ku Mana. Paulo mutagatifu abivuga neza agira ati, mwe muraba Kristo, Kristo nawe akaba uw'Imana. Ibi tubisanga mu ngoro ya mbere mutagatifu Paulo mwandikiye Abanyakorinti umutwe wa gatatu umurongo wa 23. Niba rero umwitozo ugamije gufasha abakora kugana Imana, ibugize byose bigomba kuba biyerekezaho. Uyu mwitozo kandi usukura roho, ukayunga buri munsi na Yesu Kristo ku buryo bwuzuye, ukayakuvoma muri we imbaraga ikeneye zo guhuza nawe, gusa nawe no kumwigana. Imbuto ya kabiri dukura umwitozo w'ubuyoboke nuko umwitozo w'ubuyoboke uha uwayobotse guhora yunze ubumwe butajorwa na Kristo, guhora ahagaze ku kwizera kwe, afite indoro nziza ireba abandi ndetse igaragaza ko yiteguye kubakira no kubabera igisubizo mu bikorwa by'urukundo bigaragaza abahuye kandi bakabana na Kristo. Imbuto ya gatatu ni uko umwitozo w'ubuyoboke umuntu amurikiwe na Roho w'Imana umufasha kugera ku buyoboke nyabwo, kuko aba yihatira kumva no gusobanukirwa n'amabanga ya kamere muntu na kamere Imana bya Kristo. Ufungura ubuzima bwe bwa roho kandi ukamurinda kubona ibikorwa bizarituja nk'ibintu biri hariya bidafite icyo byungura kandi byo gukurikiza gusa. Ibyo tubisanga mu nyandiko ya Papa Piyo wa 12 yitwa Mediator Dei, umuhuza w'abantu n'Imana. Izi mbuto ziratwereka ukuntu imyitozo y'ubuyoboke tuyikeneye kandi ari ingirakamaro. Umupapa arakomeza agira ati, ni ngombwa kwitonda. Yego, ni byiza kugira uburyo bwinshi bwo gusabana n'Imana, ariko ni ngombwa kandi, nk'uko abivuga, ko ubuzima bwa gikirisitu budashingiye ku bwinshi no mu ngeri nyinshi z'amasengesho n'imyitozo y'ubuyoboke, ahubwo mu buryo ibi byose bifasha umukirisitu gutera intambwe mu buzima bwe bwa roho, bityo bikanafasha kiriza yose kwaguka. Niyo mpamvu rero amasengesho yacu yose n'imyitozo y'ubuyoboke yacu yose bigomba kwerekeza imbaraga zacu zose za roho mu kutugira abatagatifu n'abaziranenge imbere ya Kristo. Bitubisanga muri ibaruwa Yesu Kristo muhuza w'abantu n'Imana muri nimero yayo 180, kandi tukanabisanga ndavuga aha atubwira kutugira abatagatifu n'abaziranenge imbere ya Kristo. Tubisanga mu baruwa ya mutagatifu Pawulo mwandikiye Abanyefezi umutwe wa mbere umurongo wa 4. Fratri Jules César bwa dusobanuriraga ingero zitandukanye z'imyitozo y'ubuyoboke, hari ikibazo nashatse kukubaza ariko nza kukireka. Nkurikije uburyo udusobanuriye nonaha mu mwanya ushize, akamaro k'imyitozo y'ubuyoboke cyangwa se imbuto zawo, imbuto z'imyitozo y'ubuyoboke mu yandi magambo, biragaragaza yuko ibyo uvuga ubibamo atari ibintu biri mu kirere gusa. Na akabazo kamutse kongera bo nkubaze, ese muhe mwitozo w'ubuyoboke ukunda ugufasha kurusha iyindi, wanashishikariza n'abantu, bitavuze yuko indi yo iciriritse? Ndatekereza ku kabazo kadakomeye. Imyitozo y'ubuyoboke cyane cyane njye nkunda kwibandaho ni ukuzirikana ijambo ry'Imana no kuvuga ishapure. Ni byiza cyane, ubihuriyeho nanjye. Ndatekereza yuko hariho n'abandi bakunzi b'ishapure ni benshi. Tunyarutse rero ikiganiro cyacu tukigeza igati, ndagira ngo nongere nsabe Diakoni Jean d'Amour yongere yegere mikro za Radio Maria Rwanda, atubwire niba bishoboka ko umwitozo w'ubuyoboke wahuzwa na liturujiya. Ijambo ni ryawe Diako. Nibyo rwose, umwitozo w'ubuyoboke na liturujiya bishobora guhuzwa, ariko nk'uko twabibonye
umwitozo w'uyoboke iyo udatandukira cyangwa se ngo uje hanze ya kiliziya nawo ufite agaciro gakomeye ariko si liturujiya biratandukanye ariko bihuzuzanya uvuze neza hari igihe bibonwa ko ari ngombwa ko byombi byakwegeranywa umwitozo ukaba wabanziriza liturujiya cyangwa se uwo mwitozo ukaba wayikurikira nta kindi giciyemo umwitozo w'uyoboke yego ntibuzuza liturujiya kuko irihagije ndetse nta n'ikindi keneye ariko uwo mwitozo ufasha abakristo kurushaho kubaho neza ibyo baba bamaze guhimbaza kandi babayemo muri liturujiya ikindi kandi umwitozo w'uyoboke ufasha abakristo kwinjira biteguye neza mu ihimbazwa y'igikorwa cya liturujiya mbese byombi bishobora gukorwa mu gihe gikurikiranye umuntu ashobora gutangira ashengerera yamara gushengerera misa ikaba yakurikiraho n'ishapure nabyo birashoboka buriya ni nka kuriya tujyikiyeho kabona abakristo babanje kuvuga ishapure nyuma bagahimbaza ukaristiya wabimenye urakoze none diyako ese ni ryari umwitozo w'ubuyoboke wemezwa inama nkuru ya kiliziya yabereye Vatikano bwa kabiri n'ubwa kabiri kuko hari n'iya mbere yabaye umurongo w'ibaruwa ya gishumba ya papa Pio wa 12 yemeje ko imyitozo y'ubuyoboke yakorwa igihe cyose yubahiriza amategeko n'amabwiriza ya kiliziya igomba kuba kandi yubahiriza ibihe bwite bya liturujiya ndetse ntisobanye na liturujiya igomba gufasha abakristo kuvoma muri liturujiya inema iba ibazigamiye kandi ikayibinjizamo kuko kamere yayo irenze kure nkuko tubisanga muri Sacrum Sanctum Concilium nimero ya 13 iyo umwitozo wujuje ibyo bivuzwe mu bushishozi bw'umwepiskopi waho uwo mwitozo wavukiye nyuma yo kusesengura bihagije arawemeza niyo mpamvu abakristo bose yaba abasaseridoti abihaye imana cyangwa barayiki babujijwe gusakaza amasengesho uburyo bunyuranye bwo gusenga bwo ku giti cyabo batabanje kubigeza ku mwepiskopi ngo abisesengure maze abyemeze cyangwa ngo abyamagane navuga ko abemeza kigikorwa runaka ari cy'ubuyoboke ari abayobozi ba kiliziya abepiskopi ndetse nabandi bari mu nzego za kiliziya babifitiye uburenganzira bakristo bavandimwe inshuti za Radio Maria Rwanda muduteze amatwi ari abo twatangiranye iki kiganiro ndetse n'abagikurikiye cyamaze gutangira cyangwa se kigeze hagati cyangwa se tukigeze igati ikiganiro twabateguriye kandi twabagejejeho kigeze ku musozo Fratri Jules César ufatanyije na Diakoni Jean d'Amour mwadusobanuriye byinshi kuri liturujiya mwadusobanuriye byinshi tutari tuzi ku myitozo y'ubuyoboke ubanza hari n'abantu bumvise bwa mbere iryo jambo imyitozo y'ubuyoboke harya ntabwo ari byo bita mu gifaransa exercice de piété nibyo rwose ariko se dufashe biriya byose mwatubwiye tukabizirikanaho mu magambo make niki twasigarana kugira ngo nuhageze ufunguye radio kiganiro tugisoje tukigeze ku musozo agire umwimerere ukubiyemo byose muri make urakoze cyane dusigarana iki twatahana iki nahandi duhurira n'Imana atari mu isengesho kandi isengesho rimwe rikoranye kwemera n'icyizere mu rukundo erega Imana umubyeyi wacu niyiturinze kandi kuba idukomeyeho nibyo bituma ihora idukomeza umuhanuzi Izayi ati nimudakomera ku Mana nimuzakomera ko tubisanga mu gitabo cye umutwe wa 7 dore impamvu rero ituma umukristo nawe ahamagariwe kuyikomeraho ugaharanira icyatuma ahora yunze ubumwe nayo kugaheza ukristo muri roho mutagatifu
twabivuze hari uburyo bwinshi bwo gusabana n'Imana ariko twagarutse cyane cyane kuri liturujiya no ku myitozo y'ubuyoboke nkuko twabivuze mu ntangiriro dusigarana isengesho ndetse no mu bihe tubona nta gisigaye erega ntirikwangwa n'imindagurike y'ibihe n'ibintu kuko rikorerwa mbere na mbere mu mutima wa muntu wongoroye Imana muri twe. Mutagatifu Agustini nugira ati ija kure yawe iyinjiremo umuntu imbere niho hatuye ukuri. Kukuri abavuga ni Imana ubwayo nk'uko hari mutagatifu abishimangira agira ati ninje nzira ukuri n'ubugingo. Bitubisanga mu nkuru za Yesu Kristo kwanditswe na Yohani mutwa 14 murongo wa 6. Gusenga ni byiza, tubikunde birakwiye. Tubikore ku buryo bwose bwiza tubona bwadufasha ku inshuti z'Imana. Ariko iyo byafasha intera yo gusengera hamwe mu muryango w'abana b'Imana, bihaga umurongo nyawo uhuje n'ukwemera gatolika kutumbye twese abakirisitu kugira ngo hatabaho ibigutambamira cyangwa bihusanya n'imyigisho nyawo mu izina ryo gushaka uburyo bufasha abantu guhura n'Imana. Dusoza turabaragiza umubyeyi Bikira Mariya mwamikazi wa Kibeho ngo adusabire gukomera ku isengesho turongeramo ingabire nyinshi kandi zinyuranye z'Imana yo ikwiye icyubahiro ikuzo n'ubugenga kw'ibihe bihora bisimbana iteka. Amina. Bakunzi ba Yesu Kristo ni hano dusoreje ikiganiro twabagezagaho. Ndagira ngo mbibutse yuko mwari kumwe n'abaseminari batatu bo mu seminari nkuru ya Kibanda, ngiyewe Graciane Kwihangana, nanjye ni Nshuti Jules César, na Jean d'Amour Benimana. Tubifurije ineza n'umugisha by'Imana naho utaha.